turaganira ku jambo ryitwa urukundo ariko tuvuye ku itororo rya Efeso. Iri jambo urukundo ndarivuga ibintu bitatu. Icya mbere ni ugukunda Imana. Icya kabiri ni ugukunda na twebwe ubwacu nk'abana b'Imana. Icya gatatu tugakunda nk'abana b'Imana ariko tukanakunda n'abandi batarizera, tugakunda n'imiryango, tugakunda imiryango yacu. Icya gatatu ni ugukunda gukorera Imana. Gukorera Imana ni iki? Gukorera Imana tugomba kuyikora kuko umuntu wese wabyawe n'Imana aba ari umwana w'Imana, kandi umwana agomba gukorera se. Umwana udakorera se aba ari ikigwari, ni umwana wananiranye udashoboka. Imana ifite imirimo myinshi yaduhaye tugomba gukora, ndetse no guhamya ubutumwa bwiza twamaze Yesu. Nawo ni umurimo. Umuntu wese umaze kwizera umwami Yesu arasabwa guhamya Kristo, akamuhamiriza ahereye muri famiye iwe, mu rugo, mu muryango we, agakomeza mu baturanyi, akagira no kumpera y'isi. Mukaza harimo arakora agahamya Yesu. Niba ari gucuruza agahamya Yesu. Niba yuriye indege agahamya Yesu mu ndege. Niba ageze hajya kurangura hehehe ari hose kwize agahamya Yesu. Uwo ni umurimo twahawe nk'abana b'Imana, dukwiye guhamya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Kandi guhamya Yesu singomba kuvuga byinshi no kuvuga ngo Yesu ni umwami, kuvuga ngo Yesu arakiza, Yesu yarapfuye arazuka. Nabwo wamaze guhamya Yesu, hanyuma abashatse kukubaza ukabasobanurira. So kuvuga ngo tugomba gukorera Imana, tukabigira, tukabikora kandi tubikunze cyane. Hanyuma turahera kwa kantu kavuga ngo gukunda Imana. Turi ku itorero rya Efeso. Ku itorero rya Efeso twasanze ikintu Imana yabagayeho ni ukutagira urukundo. Ariko mbere dukomeze aho ngaho, reka tuvuge gatoya. Itorero rya Efeso ryatangiye gute? Ryatangiye ryari? Uwaritangije ni nde? Bibiliya itugaragariza ko Efeso wari umujyi nyine wari mu nkengero ku nkengero z'inyanja hafi ikirwa cya Patimosi muri Aziya ntoya, Aziya Minere. Iri toro rya Efeso ryari muri uyu mujyi nyine wa Efeso. Uyu mujyi ndavuga nk'ibintu nibuza nka bine bigaragaza uburyo ryari, kuko uyu mujyi wari ukunzwe, kuko twasanze bisobanura igikundiro. Uyu mujyi uburyo wari ukunzwe. Icya mbere urumva ko Efeso yari iri ku nkengero z'inyanja. Buryo umujyi uri ku nkengero z'inyanja urakundwa cyane, ugira n'abakerarugendo bakunda kuzaho cyane, yewe ubamo n'ubucuruzi bwinshi kubera abakerarugendo bahaza. Efeso icyo ni cyambere cyatumye ikundwa, ari mpamvu yise kugikundi. Icya kabiri, Efeso yari santere y'ubucuruzi bukomeye, hacuruzwagamo ibintu byinshi by'amakomeshi. Ibyo byatumye nabwo ikundwa. Icya gatatu, Efeso yari umwe mu mijyi itanu yari ikomeye cyane muri kiriya gihe, muri Aziya, muri kiriya kinyejana cya mbere. Hari imijyi itanu yavugwaga yari ikomeye muri Aziya, harimo umujyi wa mbere Yerusalemu. Yerusalemu ni umwe mu mijyi yari ikomeye cyane muri Aziya. Hakaza Alexandria, hakazamo Antiokia, hakazamo Siriya, hakazamo na Efeso. Ibyo tubisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ibice 18 umurongo wa 18 kugeza 24, niho dusanga iyo mijyi ivugwamo. Kuvuga ngo ni imijyi itanu yari izwi cyane kandi ikunzwe, ikomeye cyane muri Aziya mu kinyejana cya mbere. Efeso rero nawe wari umwe muri iyo mijyi itanu, niyo mpamvu wari ukunzwe cyane. Ikindi kigaragaza kuba Efeso yarakunzwe, yitwa igikundiro. Efeso yari yaramenyekanye ku rusengero rw'ikigirwamana cyitwaga Arteme, icy'Abaroma bari barisengwa ni Diane. Iki kigirwamana amateka agaragaza na Bibiliya bigaragaza ko cyari ikigirwamana, bavuga ko ari ikigirwamana kazi cy'ikivajuru, cyamanutse kiva mu ijuru ngo cyatangaga umugisha w'imvura, umugisha w'umweru ku myaka, umugisha w'izuba. Cyasengwaga n'abantu bose bo muri Aziya, yewe n'abari mu isi yose. Bibiliya ni kwivuga cyagifite abayoboke benshi, kikagira abatambyi bageze ku 2000 n'abatambyikazi b'abagore bagitambiriraga. Hanyuma ibitambo bagitambiraga n'abagabo bazaga kubasambaniriza imbere y'icyo kigirwamana mu gitondo, buri gitondo. Icyo kigirwamana gikomeye muri Aziya yose. Hanyuma ibyo byatumye Efeso ikundwa, iramenyekana, kuko ariho n'icyicaro cy'iyo mana ya Aziya yose cyari kiri. So ni ukuvuga ngo rero ndashaka kuvuga gato ya Efeso. Wari umujyi mubi nubwo wari ukunzwe. Kavuga nk'ibintu bitatu byari burimo. Icya mbere, Efeso hari harimo ubusambanyi bw'indengakamere.
nk'uburi ho muri kigiye turimo turabona kugeza ubwo hari harimo n'ubutinganyi harimo nabagi bageze mu rwego kuko basambana n'inyamaswa ibyo turabyumva tumaze imisi tubyumva bana bitugura ku mateleviziyo abari gusambana n'inkara baherutse kwerekana muri Kamonyi umugabo wasambanyije inka bagenda babyirekana hirya no hino abantu bari gusambana n'inyamaswa none ho waje no kwinuza kuri social media usanga abantu bafite imbwa boroye zisambana nabo no kuvuga ngo rero dusohoye mu bihe bwa buhanuzi buri bwo dusohoraho irya none ku isi kandi bibirigaragaza ko ubwo buhanuzi usohora kwabwo ni nako kugaruka kwa Yesu akaba nako kurangira ku isi Imana ikaza n'isi nshya yateguriye abazaba bayubaha nyamavu nkwingize shuti yanjye mwene data ngo bamaso kandi ukanguke niba utarizera umwami Yesu umwizera uyu munsi umwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe uzagira ubuzima bwiza mwisi kandi uzagira ubuzima bwiza bwo mu mwuka kuko twasanze bibiri yidufasha mu buzima bwose mu mubiri no mu mwuka hanyuma no kuvuga ngo hari ubusambanyi akaba n'ubutinganyi ikindi cya kabiri Efeso hari ikintu cyitwa gusenga ibigirwamana ibyo basengaga byakozwe mu mabuye ubwo ni bya bindi babaga baracuze bafataga bagacura utundi tujyirwamana turumuna twacyakira kinini byakorwaga n'umugabo witwa Demetrio afite n'abandi bacuzi birirwaga bacura tusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 19 kuva ku murongo wa 21 uyu Demetrio niwe wari uhagarariye icyo kirwamana akagira abacuzi birirwaga bacura utundi tujyirwamana tugihagarara hirya no hino mu miji yose yo muri Aziya hirya no hino ku isi bagacuruza ibyo bigirwamana ibikozwe mu mabuye mu biti mu mazahabu mu mafeza buri wese akajya kagura akagenda gatereka mu nziwe ku meza akajya senga ukagirwamana bivuye ngo arimo arasenga cyagirwamana gikuru cyitwaga Artemis ikindi cya gatatu cyabaga muri Efeso Efeso hari ikintu cyitwa abarozi abakonikoni abacunnyi hari abapfumu hari ikintu cyitwa umwuka mubi kandi magambo bigaragara ko ubwami bwa Satani ho bwari bwicaye niho hari nibe Satani ariko nubwo byari bimeze bityo ni Imana nayo ntibyatumye itahakunda nayo yarahakunze kugizwa ibivuze ahantu ububi bwaho uko abantu biyanduje mu bibi ni nako ushobora kubahindura kandi bakaba beza Imana ifite ububasha bwo gufata umuntu wananiranye ikamuhindura kandi akavamo umuntu muzima wa wundi wica w'umwicanyi ikamuha agakiza kandi agakizwa wa wundi w'umusambanyi wabigize umwuga ikamuha agakiza ibyo turabizi neza Imana yabishoboye nubwo muri Efeso byameze gutyo ni naho yakuye umusaruro mwinshi umuvugabutumwa wa mbere wakandagiye muri Efeso ko Imana yatoranyije avuga ngo tugiye gutoranya umuntu iyo niyo ni mwiju nibo bakoze nabo tugiye gutoranya uzajya muri Efeso hari ahantu hari intebe ya Satani hari imbaraga za Satani akagenda afite imbaraga kugira ngo azavuge ubutumwa bwiza hatoranywa witwa Pahuro niwe Imana atoranije Pahuro niwe muvugabutumwa wa mbere wakandagiye muri Efeso niwe missionnaire wa mbere wakandagiye muri Efeso Bibiliya bitugaragaza mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 19 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 28 uhere ku murongo wa mbere Bibiliya ivuga ngo iki haratubwira ngo ari Mileto Apollo ubwo rwo ngo Pawulo ari Mileto ibyakozwe n'ibice 19 murongo wa mbere haratubwira ngo Apollo ari Korinto Pahuro anyura mu bihugu byo haruguru asohora muri Efeso asanga yabigishwa bamwe arababaza ati mwaha umwuka wera mukimara kwizera baramusubiza ngo ntago twari twumva yuko umwuka wera yaje arababaza ati mwabatijwe mu batizo ki baramusubiza bati umubatizo wa Yohana Pahuro ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye ariwe Yesu umurongo atatu bavuga ngo babyumvishe batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu ngo Pahuro amaze kubarambikaho ibiganza umwuka wera bazaho ngo bose batizwa umwuka wera bavuga izindi ndimi barahanura biravanga abo bantu bari nka 12 aha bitugaragaza ko ababigishwa barabishwa 12 babatijwe umubatizo wa Yohana barabigishwa ba Yohana
iby'umwotsi w'umwuka wera ntabyo bari bazi. Hanyuma bari bari muri Efeso, Pahuru ageze muri Efeso abasangayo, ariko kuko yari afite umwuka wera w'Imana, asanga hari ikintu cyitwa imbaraga za Satani, abona ko atakora umurimo wenyine, kuko yabonye hari umurimo mugari. Reka nshishikarize buri wese witwa umukozi w'Imana, hamagawe n'Imana, nkubwira ngo umurimo urahari hano muri iyi si, hari umurimo mu gihugu cy'u Rwanda, hari umurimo Afrika, hari umurimo Imana ishaka gukoresha, ahaguruka gukorera Imana. Pahuru nawe yageze muri Efeso asanga hari umurimo, ariko abona ntabwo yakora wenyine, kandi nawe ntabwo wifashisha wenyine. Fata abandi ubatoze bari Imana guhaye, mukorane umurimo w'Imana, abantu bahinduke bamenye ubwami bw'Imana, bakizwe, hanyuma bazabona ubugingo buhoraho, ntihazajye n'umurimbuka. Hanyuma Pahuru yasanze abigishwa bavuga ati ndabatoranya bamfasha umurimo, ngarabasengera. Amaze kubasengera buze umwuka wera, bamwe bahabwa impano z'ubuhanuzi, abandi bahabwa izo kwerekwa, abandi bahabwa izo gukora ibitangaza, abandi bahabwa izo kwirukana abadayimoni. Noneho umurongo wa 8 w'icyo cya 19 kibyakozwe n'umwe, baratubwira ngo ikintu Pahuru yakoze ngo yinjira mu isinagogi, amara amezi atatu akora ibintu bitatu. Icya mbere ngo yavugaga ashize amanga, icya kabiri ajimakanabo, icya gatatu abemeza iby'ubwami bw'Imana. Umuntu wuzuye imbaraga z'Imana, ibyo bintu bitatu urabigira. Icya mbere ngo muri aya mezi atatu yamaze yajyaga impaka nabo, icya kabiri abemeza iby'ubwami bw'Imana. Noneho ngo bibira tubwira ngo abantu benshi barahinduka, babandi buzuye imbaraga z'umwuka wera. Pahuru yasengeye nabo bakabarimo kwereka bari gusengera abantu barwaye indwara, bari kwirukana abadayimoni, abandi nabo banze kwihana bakabara basimbukiye bari kubakuramo minzaratsi n'ibindi bibitseho. Bibiliya ivuga ngo nuko ijambo ry'Imana rigira ububasha, haleluya, ngo rigira ububasha muri Efeso. Uzasoma igitabo cy'ibyakozwe n'umwanda kigukundiye cyane ndakigushimiye cyane, igice 19. Bibiliya igaragaza ngo ijambo ry'Imana rigira ububasha muri Efeso. Hanyuma ngo Bibiliya ivuga ariko bamwe binangiye imitima ngo banga kwizera, batokiriza Yesu imbere y'abantu. Pahuru ava muri bo ngo ajya ku muntu witwa Turano, ajya mu nzu yarayikodesha ngo amara iminsi agira impaka mu nzu yo kwigishirizamo ya Turano, ngo amara imyaka ibiri, ngo rukaba atuye muri Aziya bose bumva ijambo ry'umwami Yesu, Abayuda n'Abagiriki. Naho umurongo wa 11 biratubwira ngo kandi Imana yakoreshaga amaboko ya Pahuru ibitangaza bikomeye, ngo ndetse bashyiraga abarwayi ibitambaro n'imyenda bivuye ku muri we bagakira indwara zabo n'abadayimoni bakavamo. Umurongo wa 18 w'icyo cya 19 baratubwira ngo nuko benshi mu bizeye baraza batura ibyaha byabo, bavuga n'ibyo bakoze byose. Urumva ko mu by'ukuri hari ibyaha. Noneho umurongo wa 19 akavuga ngo kandi benshi mu bakoraga iby'ubukonikoni. Urumva Bibiliya igaragaje ko hari abakonikoni bakomeye, ngo bateranya ibitabo byabo by'ubukonikoni babitwikira imbere ya rubanda, ngo babaze ibiciro byabyo, babona yuko bigera ku bice by'ifeza inzovu eshanu. Aha bashatse kutwereka ko umuntu wese ubwami bw'Imana bwamaze kugeramo, iby'isi bimubera nk'ibibambwe, kuko ibi bitabo urumva byari ibitabo bihenze. Tugize kuba baravuze ngo babaze ibiciro by'ibyo bitabo, basanga ko bigera ku bice by'ifeza inzovu eshanu. Ubaze amafaranga nko muri cya gihe cy'intumwa uyu munsi, ni amafaranga menshi ushobora gusanga ageze muri miliyoni 10. Umuntu wese wamaze kwakira ubwami bw'Imana muri we, hari ibyo yemera gusiga kugira ngo asingire ibindi. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ndamaranira kugira ngo singire icyo Kristo yamfatiye, ngo nibagirwe ibiri inyuma nkasingira ibiri imbere. Umuntu wamaze kwakira Kristo Yesu, hari ibintu yemera kwirengagiza, hari ibintu byari bimuryoheye yemera kurekura akabyirengagiza kugira ngo asingire ubwami bw'Imana. Shuti yanjye, mwene data, ndagutangariza uyu munsi ngo niba warakiye Yesu, gira ibintu ureka bitatumwe winjira mu bwami bw'Imana, bireke wakire ubwami. Kandi mu bwami habamo byose, mu bwami habamo ibyo kurya, habamo imyambaro, habamo ubuzima bwose. Akira ubwami bwa Kristo, nta muntu wabaye ibwami ushobora guhura n'ibibazo. Habaye umutekano, habaye uburinzi mu bwami, habaye ibintu byose, ntago wahura n'ibibazo by'ubwami. Wowe niba warakiye ubwami bwa Kristo, rekura ibibi, ugumane ubwami bwa Kristo buzakubeshaho. Hanyuma Pahuru rero niwe wageze muri Efeso, yakoze umurimo ukomeye, yamazeyo imyaka itatu ari kuvuga ijambo ry'Imana. Kuko Bibiliya tugaragaza ko imyaka itatu igiye kurangira, igice cya 20 cy'ibyakozwe n'intumwa umurongo wa 17 yahamagaye abakuru b'itorero yaratoranyije bahagarariye amatorero, harimo na Timoteyo umwana we yirereye, ari nawe umushumba mukuru yasize uyobora Efeso. Hanyuma abashingano arangije aragenda. Ibyakozwe n'intumwa
ibice 12 ibice 20 mu ngo 17 kugeza ku ngo 32 hatubwira ngo iki hatubwira ngo ari Mileto ubwo Mileto ni umwe mu miji muri Efeso ni umuji wari muri Efeso ari Mileto atumira abakuru bitoro ryo muri Efeso ngo bamaze kuza ubuhanu yari marasezera agiye gukomeza umurimo handi za Yerusalemu ni Roma hose ngatumira bakuru bitoro ryo muri Efeso bamaze kuza babwira ati ubwanyu muzu ko nabanaga namwe nkorera umwami Yesu nicisha bugufi kandi ndira nterwa ibingerageza ni nama z'abayuda ngo kandi muzi ko ari nta jambo nikenze kubabwira no kubigishiriza imbere ya rubanda no mu ngo zanyu rumwe rumwe arababwira ngo nahamirije abayuda n'abagiriki kwizera umwami Yesu no kwihana imbere y'Imana none dore ngiye Yerusalemu boshwe mu mutima aravanga ibizambayo ibizamba hongeze yo simbizi keretse yuko umwuka wera ampamiriza mu midugudu yose yuko ingoyi n'umubabaro bintegererejeyo aravanga ariko sinita ku bugingo bwanje ngo nibwire ko ari ubugiciro kuri je kuko nkwiriye kurangiza umurimo wanje n'urugendo nahawe n'umwami Yesu wo guhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana none umurongo wa 10 wa 22 aravuga ngo kandi nzi yuko mutazongera kumbona awunanyuzemo mwese mbabwiriza iby'ubwami bw'Imana nicyo gituma mbahamiriza yuko uyu munsi amaraso ya wose atandiho kuko ntikenze mbabwira iby'Imana agambiriye byose umurongo wa 28 arababwira ngo mwirinde ubwanyu murinde n'umukumbi wose umwuka wera bashyira kwa barinzi kugira ngo muragitoro ry'Imana ryo guza amaraso yayo nzi yuko nimara kuvaho amasega ryana zabinjiramo aya masega turaza kuyavuga buryo yinjiye muri Efeso urumva ko niwe wataritoro rya Efeso arangije asega bakuru b'amatorero afata umushumba Timoteyo abari wasigira iryo torero ngari buri yobora ariko arababwira Pahulo yari umuntu wuzuye imbaraga z'Imana yagiraga ishurirwa rikomeye ahita ishurirwa amasega ryana agiye kwinjira mu itorero ubwo ishurirwaga abahanuzi b'ibinyoma bazaza mu itorero abigisha b'ibinyoma bazaza kuyobya itorero aribo dufite uyu munsi bamaze kwinjira itorero abashumba ndakangurira buri mushumba wese ufite itorero niba Imana uzi ko yaguhamagaye kanga kube maso ucunganwe n'itorero kuko amasega ryana yamaze kwinjira itorero kugira ngo ayobye beshi niba uri umushumba ukaba uri umushumba Imana yaguhaye umukumbi ngo uyobora kanguka cyane urinde umukumbi w'Imana kuko Imana izabiguhembera so hanyuma rero Paulo aravuga ngo mwirinde ubwanyu murinde n'umukumbi wose umwuka wera bashyira kwa barinzi kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo guza amaraso yayo aravuga ngo nzi yuko nimara kuvaho amasega ryana azabinjiramo ntababarira umukumbi aravuga ngo kandi muri imwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoramye ibyo turi kubibona umuntu arakirizwa mu itorero rimwe yamara kumva hari indi mavuze nazo ukumva sindi ariko cyangwa ukumva hari ijambo arimo aravuga gakeya agahita ba apotre agahita yigira bishop agahita ajya gutangiza ngo nawe itorero Paulo yabivuze kera icyo giye muri Efeso byabayeho ariko n'uyu munsi biracyabaho mbere yuko ujya gushinga itorero ubanza na ukure manzu ukure mu gakiza kandi unahinduke ijambo ry'Imana banze riguhindure arangije avuga ngo kandi muri mu bwanyu azadoka bigishwa bavugira ibigoramye kugira ngo bakurura bigishwe nyuma yabo arangije avuga ijambo rikomeye aravuga ngo mwirinde mwibuka yuko aramaze imyaka 2 ndahuye makumanywa n'injoro guhugura umuntu wese muri mwe kandi